Indorerezi zaturutse mu miryango itanu irimo Afrika yunze ubumwe COMESA, umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba, umuryango w'ubukungu w'ibihugu byo muri Afrika yo hagati n'uw'ibihugu bikoresha ururimi rw'Igifaransa, zishimiye uko amatora y'umukuru w'igihugu ndetse n'ay'abadepite yagenze mu Rwanda. Professor David Malaga wari uyoboye indorerezi z'umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba yatangaje ko amatora aherutse kuba mu Rwanda ari mu ya mbere yiboneye n'amaso ye yagenze neza. The electoral process was very orderly, very peaceful, very orderly. Amatora yakozwe kuri gahunda kandi mu mahoro. Mu by'ukuri niyo matora ya mbere muyo nitabiriye ateguye neza. By'umwihariko ku munsi nyirizina w'amatora byari byiza cyane, kandi muri raporo zacu twabishyizemo ndetse no muri raporo yacu ya nyuma naho tuzabivugamo. Twabonye henshi amatora abamo imvururu, akavuyo n'urusaku, haba kuri liste y'itora ndetse no ku munsi w'amatora. Ibyo ntibyigeze biba hano na busa, kandi abantu banjye bampaye amakuru aturuka kuri site zose z'amatora. Nta kavuyo na gake kabayemo muri rusange. Ibyo ni byiza cyane. Rugunga Luhakana waturutse mu bunyamabanga bwa COMESA nawe yahamije ko banejejwe n'ukuntu amatora yagenze ndetse n'imitegurire yayo yari ku rwego rwo hejuru. We were exposed to the polling station that we wanted. We found them peaceful. Twafashijwe kugera kuri site z'amatora twashakaga, twasanze hatekanye. Abayobozi bari kuri gahunda, bari bashoboye kudusobanurira neza ibyo barimo gukora. Twasuye amasite menshi kandi twanyuzwe n'urwego rw'imitegurire, imiyoborere y'amatora n'imyitwarire y'abaturage bazaga gutora. Management of elections and the conduct of the population that were coming to vote. Nubwo izi indorerezi mpuzamahanga zashimye imitegurire n'imigendekere myiza y'amatora mu Rwanda, zanasabye ko igihe cyo kwiyamamaza cyakongerwa kikagera ku minsi 30 nk'uko turere tugize igihugu tungana. Zanasabye kandi ko NEC yarushaho kongera umubare w'abagore n'urubyiruko mu bashinzwe amatora ndetse no kongera uruhare rw'abafite ubumuga mu migendekere myiza y'amatora. Jean Damascene Sengiyumva ku bwa Godurish TV i Kigali.